nyagasani Yesu nabane na amwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abonye ikivunge cy'abantu aterera umusozi aricara abigishwa be baramwegera nuko araterura arigisha ati hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo hahirwa abiyoroshya kuko bazatunga yisi umurage hahirwa abababaye kuko bazahozwa hahirwa abasonze ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahazwa hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa hahirwa abakeye ku mutima kuko bazabona Imana hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana hahirwa abatotezwa bazira ubutungane kuko ingoma y'ijuru ari iyabo murahirwa niba batuka bakabatoteza bakanababeshyira ku buryo bwose ari igihe babahora nimwishime munezerwe kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Turiho kuba turiho kandi nta ubishidikanya turiho kubera ko urandeba amaso ku maso turiho kubera ko ubona ngenda turiho kubera ko mumeka turiho kubera ko hari ibimenyetso bikwereka ko nibura ushobora kubona ibimenyetso byerekana ko mfite ubuzima turiho ariko biranashoboka ko muri uko kubaho ushobora kubona ngenda wenda ariko nkameze nk'uriho atariho nshobora kuba ntariho kubera ko muri njyewe nagiye nkamuka mu rukundo ushobora kubona ndiho ariko ntariho kubera ko ibitekerezo cyanjye n'amarangamutima yanjye ubona ko agaragaza urupfu imbere y'abandi aho kugira ngo abeho ubuzima byinshi cyane bishobora kwerekana ko ndiho nyamara muri njyewe ntariho iyo ndivuze ntariho ni igihe cyose nshobora gutera intambwe yo kwikuramo nyagasani undimo ku buryo umbonye wese ashobora kungendera kure kubera ko amagambo ansohotsemo ibitekerezo bimvuyemo amarangamutima mvuyemo yose agaba urupfu aho guhagaba ubuzima kandi nyamara mwene muntu ahamagarirwa gutanga ubuzima kandi ubwo buzima ahamagarirwa gutanga subwe ahubwo nubwo nyagasani amuhaye kugira ngo yamamaze ko Kristo ariho mu bantu gusa igitangaje nuko rimwe na rimwe iyo maze kumva aho ngeze nshobora rimwe na rimwe kwamagana uwampaye ubuzima nuwo Kristo nyine wemera gupfa kugira ngo mbeho nkamwamagana mu bubasha bwanjye nkamwamagana mu bushobozi bwanjye ariko iyo ubwo buryo nshaka kwadukana ni bwa wundi nita gupfuhagaze bya bindi umuntu yirohanurira mu byaha kandi kituye igiteye no kugira ngo umuntu yumirwe mu maso y'abandi nuko ibyo ngibyo ari njyewe nyirizina ubyihamagarira sinifuza kubana nayo nyagasani sinifuza kugendera mu nzira yawe nyagasani kubera ko wenda niyoshya cyangwa akagira abandi bantu banyoshya kugira ngo ntangire
iyo nzira nyayo idakwikiremwa muntu agatsinda kandi mwe nubikora suka atamenye imana twese twarabatijwe abenshi twarakomejwe abenshi tuza gutura igitambo cy'ukaristi ahangaha ariko twifitemo ubusembwa kuba umuntu afite ubusembwa birashoboka ariko kuburata no kubugumana bikaba kaga gahambaye niyo mpamvu umunsi nk'uyu nguyu twita umunsi w'abatagatifu hari ikintu dusigira muri twebwe ko babayeho nkanjye ko bagize amagorwa rimwe asumbya yanjye nyagasani bashobojwe n'iki kugira ngo bagukurikire abenshi ko twize n'amateka yabo ko araho bageze bakavuga bati turabagutote turabatoteza mu izina ryawe bakemera gutanga ubuzima bwawo izo ngufu bazikomohe nyagasani ese nzabe mbarizwa muri babandi bakwamamaza na karimi gasa nyamara umutima wabo ubuditsemo inzarwe ibishingwe umujinya inabi ariko nkakora ibintu kugira ngo abandi bose babone ko ndi mwiza nyagasani reka wenda dukuriza ahangaha twibazo n'ikibazo Kristo akuzwe twese twaje kuri iyi si twatangiye tuvuga ngo turiho tuza kuri iyi si hari abatubwiye ngo mwayijeho batwita n'amazina baradukuza ndabarahiye sinzi igihe tuzayiviraho kandi ubanza nujya kuyivaho atabwira mugenzi wanjye ngo twakundanaga maze urabeho bibaye ngombwa ko nyagasani iminsi yanjye nyisoza akakanya koko nakuza mu maso ahangaha ni umuntu atangira kwiyinjiramo mu mutima nibyo hari ibyo mbahisha nibyo hari ibyo nawe umbisha ariko harureya mu mitima ya buri muntu wese uwo ni Imana imwe rukumbi none nyagasani ko ntazi igihe nzavira kuri isi koko ndamutse mvuye muri uyu mubiri nakuza mu maso nemye ko hari abandi bantu uyu munsi twamamaza ngo n'abatagatifu abatagatifu kazi b'Imana bari imbere y'uruhanga rwawe kandi barishimye muri abo ngabo nyagasani ukurikije uko umutima wanjye umeze koko nshobora kukuza mu maso mubyeyi nkunda mbese birakwiye ko nshobora guhagarara mu maso yo wampaye kugira ngo tubane nabo wowe ureba mu mitima ya buri muntu wese maze igihe cyazagera nkatega amaboko nkavuga ngo nanjye ndaje umwana wawe ukunda cyane ndaje cyangwa umutima wanjye wagiye kure yawe ku nyungu zimwe na zimwe ahangaha niho buri muntu wese none atangira kwinjira mu mutima umutima wanjye umutima wawe ni ingoro ya nyagasani nukwiye guturamo nta kindi nkwiye gutuza musibyo we nyagasani kugira ngo nibikorwa nzakora imvugo nzagaragaza izagaragaze ko ari we muremyi koko ibiriho byose kandi ari we rukundo nyakuri mu ivanjili ntagatifu nyagasani arakoresha imvugo isa nkaho ikakaye mu matwi hahirwa abagira gutya hahirwa abagira gutya hahirwa abagira gutya rimwe na rimwe niyo mvugo tukayicurika nkana mbese nyagasani yivuze aya magambo ubushaka kumbwira iki nkanjye washyize kuri isi ko nzi ko utayishyizeho ku buryo bw'impanuka ushaka kumbwira iki iyo uvuze ngo hahirwa abakene ukongeraho ku mutima ubushatse kuvuga iki mu ijambo rimwe umutima wanjye ntuteze kuzigira uhaga na busa udatujwe mu wowe ibyo waremye byose abo waremye bose nimba tuzamo sinzigira ngira shira inyota ukundi ni wowe ukwiye guturamo ni wowe infini aho ndi hose umutima wanjye uzakurarikire uzatwarwe nawe nange rimwe nzatera indirimbo nka Yeremiya warangwatiriye undusha amaboko kandi sinzigira na busa nishayisha ineza n'ukuri kwawe imbere y'ikoraniro rigari uzame kugira ngo ntwarwe na kandi ibyo byose nyagasende nabyongeraho henshi ibyo bintu iryo jambo ndarikoresha
sinzigere namamaza izina ryawe kugira ngo niheshereze ukuzo mubo wantumyeho, ahubwo nzabikore kubera ikuzo ryawe. Sinzishimire ko rubanda bankomera amashyi, umutima wawe ariyo ngoro yawe, umutima wanjye ariyo ngoro yawe, umpinduru ntacyo bimaze. Kuko nzi neza ko umunsi umwe nk'uko naje muri iyi si ariwo bigezemo uruhare, n'undi munsi umwe nzayivaho, nzazana iki mu maso yawe. Abo wantumyeho narababaniye, ibyo wantumyeho narabibaniye, mbese ubwanjye nanjye naribaniye, mbese nyagasani narakubaniye. Nyagasani Yesu nabane namwe. Muhaguruke twamaze ukwemera kwacu. Nemera kwimana rimwe.